Ndakumva. Mfite amakuru ngo hariya kwa Kayumba ngo hari isambu igurishwa. Nta kuntu twareba y'amafaranga ari kuri banki, tukajya kugura iyo sambu? None se mugabo wanjye, Ndakumva, mugore uri mwiza. kubona nituramuka dufashe amafaranga tukajya kuyagura isambu, ejo minerval ku ishuri twarumvise ko bahamagaye bashaka minerval y'abana, urabona tuzishyura iki? Ewe madamu, nacyo ni ikibazo, ariko nanone urabona ko kubaho nta butaka dufite nacyo ni ikibazo. Ese ubundi bwo baziga barya iki? None tureke abana bicare? Urabona bazicara hehe ko umwana wese agomba kwiga? Harya ngo nangahe ubundi? Ubu ngubu kubera ko ari abana babiri barabyoroheje, umwe arimo arishyura 19,000. 19? Ubwo ariko iyo ni nayo igihembwe kimwe. Kandi uzi ko baracyari mu gihembwe cya mbere, ntabwo baragera mu cya kabiri cyangwa mu cya gatatu. None rero ayo mafaranga nidutangira kuyafata tugatangira kugenda tuyarya isambu, n'amafaranga yakoze urabizi yuko agenda agiye, kandi kongera kuyabona biragora. Cyane Ubwo rero rwose. ahubwo twakora uko dushoboye tugashakisha uburyo tukabanza tukishyura minerval y'abana, twarangiza tukabona kwita no ku bindi byo ku ruhande. Yewe madamu, kuko rwose birumvikana ibintu uvuga nibyo rwose pe. Amashuri, amasomo y'abana agomba aza imbere, ariko ubwo nyine ni ugushaka n'ukuntu twayasubizaho tukagura iriya sambu rwose pe, kuko irahendutse kandi iri ahantu heza, madamu. Reka tubanze dukemure ikibazo cy'abanyeshuri, ibindi nabyo tuzabyigaho nyuma, nta Oya, kibazo. rwose niko bimeze. Sawa. Ahubwo se bari hehe ko mbona bwakeye kandi bakaba batinze kubyuka? Bite byabo? Karabo. Okay, mbwira nyure kuri salon, nta kibazo. Gusa uwo mushitsi uzi kugusuriza isaha n'uwahera. Bizi. Ariko reka tumurebe, nta kibazo. Byiza rwose pe, urwo ni urugendo. Mwese ushaka tutari? Ese urabona nyine na Ese iwanyu ni? Sinakubwira uhamenyera. Ah, ntabwo wapfa kuhamenya. Urabaza neza ariya. Nanjye ngutera amatsiko. Arambwira ubundi. Ko muri impanga ko mbona? Gusa urabona dusa. Sha, muranasa, muranabeshya. Ntabwo. Mbese si wareba? Nyine hariya ni umuvandimwe wanjye. Ah. Hariya ko yatinze ya? Ari umushyitsi we yaje, ndamubona. Ah, ariya. Umeze bite se, chérie? Umeze neza? Meze neza. Komera rero. Ukomere. Urumva mbese sikumpobera nkumva icyanga. Uko wabaye myinshi ra. Yego. Komera ariko. Komera. Nari nkukumbuye sha. Ah, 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 ah. Sha. Nikos, komera rero. Mbega, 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 mbega. Sha, meze neza nyine. Iminsi yari ibaye myinshi. Sha, cyane umva. Reka reka, nawe urakabije. Zo ni myinshi gute? Ejo bundi ntabwo twari turi kuvugana. Ese usigaye ugira iki? Bw'ibiryo. Mana yanjye. Yewe. Niko, Bw'ibiryo ni ukuri. Gusa N'amahoro. twagira ngo witere inshinge. Oya, oya, nawe aho ngaho wikana. Komera rero. Hariya rero urabizi ko maze iminsi nkuvugisha kuri telefoni. Nyine urabizi ko akazi kanjye nanjye nyine kubona umwanya biba bitandukanye nuko ho wabyumva. Ariko uyu munsi nyine nanjye navuze ngo kuba munyabona ka weekend kanze nkusure. Karibu pe, karibu. Ariko ni ukuri ko Imana urantunguye. Ngutunguye iki se? Niko. Ubuse ni wowe? Ni njyewe nyine. Sha, wabaye ikiyobe. Yego. Urusatsi rwarakuze. Yego Mana Ese yanjye. chérie, ntabwo ubizi ko unyitayeho buri kintu, uko mpakaye yawe ufata neza, ntabwo kugira ngo Wagira ngo hari umuntu dufatanije. Oya, nawe. Umva, wagira ngo hari umuntu dufatanyije neza. N'ukuntu ngukunda ntabwo naguca inyuma. Yamba, rero muri iyi minsi mikuru ya Noheli n'Ubunani Tuzasohokera he? Umva, ku mazi. Ku mazi ya he? Ahubwo mbere y'uko mazi tuzasohokera, mfite impano. Eee chérie, wawe ntureba, ubundi niwe wanjye. Aha, akira. Niwe wanjye Rero pe. Akira rero. Urakoze chérie, urakoze pe. Komera, ubyakira ute rero? Ndabona wagira ngo ahubwo birakubabaje. Oya chérie, ntabwo mbabaye pe, ndishimye ku buryo utabasha. ikintu mpita ngukorera wumve wishimye nawe. Ubwo ibindi urabimbwira, wenda hari amarangamutima amaze kukwereka. Sha, ni ukuri, ahubwo iyaba bose bakundaga nkawe. Wanjye nakunze mba nakunze gusa, ni ukuri kw'Imana, ntabwo umukobwa ubundi rero ni wowe wanjye. Ah chéri, ubu koko iyi cadeau yose ni iyanjye, utambeshye? Ni iyawe. Cyahawe. Ahubwo ibi ni ibyana bya nyina biri inyuma. Ah! Eh, Urabeshye, urabeshye pe. Bya nyina biri inyuma. Nase mukuru wanjye wamubonye ute kwakira neza? Sha, ntari nabonye rwose ari umuntu mwiza, yanyakiriye gusa, ariko mama murasa. Turasa se? Reka, nta kugira ngo n'ubundi abavandimwe ntibase, ibyo sinzi ukuntu byaba. Ahubwo nuko nawe yatwitaje, wagira ngo sinzi ikibazo wenda yatubonyeho, niba yabonye turi kumukoza isoni. Oya, buriya ashobora kuba yagiye kuba hari utwo atunganya, ubwo niyo mpamvu yaba yagiye. Okay. Ah. Urugendo rwiza rero. Bye, umuhanda mwiza. Sawa, urakoze cyane. None se mama Kere, ni wa mukobwa wa Sitani ugiye? Bari babirukanye nyine bagiye. Uriya muhungu arabivamo we. Bavuga ati ngiye muri kuru, akava ahangaha ambwira ngo agiye gusenga ngo n'abandi bana bagenzi biwe. Ubwo namenye agiye mu biki nyine, ko njyewe nicara ahangaha nzi ngo umwana agiye gusenga no ku ishuri. None se yavuye hano mu rugo agenda, uba ubona yambaye ati? Wa mubyeyi we se, ko numva ntunguye ngo imyambarire y'umwana wanjye, umwana ko ava ahangaha yambaye inifomu y'ishuri, yavuga ngo agiye gusenga akagenda yambaye imyenda ubona nyine yuko ari umwana agiye gusenga, uburyo muhura yambaye ibindi ntabwo nabisobanura. Kuko ava ahangaha yambaye ijipo, cyangwa yari ahangaha mu rugo aba yambaye ipantaro nyine nkamwihora, nkavuga nti hano ni mu rugo ntacyo bitwaye. Ubwo rero se tuvuge ko yaba abitwara mu ntuze mu masakoshi? Sinje kuguteranya n'umwana wawe, ariko uyu mwana sinzi wenda umunsi akubwira ngo agiye gusenga, kuko njye buri gihe duhura ahetse akabaga mu mugongo, afite agakabutura, sinzi niba waba ukazi. Umva, ukagera hano hari agahungu hariya mu isatere.